nabwo nishobora kubitandukanira. Uriya mugore yari yaratumye umutima wanjye babara, ariko nakubonye bite narira shyamba wankuyemo. Numva umbereye umukunzi hari byashoboka. Ese nawe ni kubyumva? Umva no pe rwose nabigukorera pe. Uwambere umukunzi mwiza wanda uturira uriya mugore se? Yanshenguye umutima cyane bitewe n'ibintu nawe uzankure. Ese ungunge sanwa ino byeri vuba bakongera iyindi dore kakagiye no gushiramo. Nibyo ngiye ndumva nari namera neza kugira ngo mfate agacupa, ariko wowe nta kibazo nywa mukunzi. Oya nibyo aha wasanga udufaranga utari utugusa muri muri ba bandi bavuga ngo ngerayo nahaza. Umva ngibyo ntabwo mbikunda. Sinigeze mbura amafaranga, nabuze umugore wa mbere, umugore mwiza w'umutima. Oya nakubwiye yuko uriya mugore yaramereye nabi, namusanganye n'agahungu. Kwifata birananira niko gufata umwanzuro w'inyama. Aha! Wamusanganye n'agahungu? Ubusa njyewe nusangana n'agahungu nawe uzajya kwiyahura? Bivuze nabi. Akubwiye ati nunsangana n'abahungu ko njyewe nkundwa na benshi nawe uzajya kwiyahura? Njye ndi ikibasumba. Reka ye. Njye ntanatwa n'abahungu benshi, niba wirayahura ahubwo uyahure kabi. Aha, njye ndi ikizubazuba, numve na gutya nuko ndeshya gutya. Umva, njyewe rwose ndateretwa pe n'abasore benshi kandi beza. Umva, ahubwo niba ushaka kwiyahura uziyahure. Ngo uri ikibasumba ngo uteretwa n'abahungu benshi? Njye nshaka umugore akambera umugore umwe nkamubera umugabo umwe. Ntabwo nshaka ibyo by'abantu batereta n'isoko n'amaduka. Ariko noneho ndaguha njye kanakubwiye ko njye ndi ikibasumba ntaretwa n'abantu bose. Uri ikibasumba ariko uri ikibasumba cyanjye, si uri ikibasumba cy'abandi. Okay, genda nashonje n'ibyo biryo byabuze umbwiye nigendere. Nzeranyishe. Oya Sheri hangana nuko reka njye kubabwira komande. Genda komande nyine bayizane. Sheri hadi gukunda inyama. Nyana ugira ngo abagwa bayizane. Genda bayizane nakabayiro umba ihute. Ntabwo meze neza wa muntu, ubu ndacyitekereza hano mvuye ni kure. Mvuye mu nda y'isi. Ngiye mba nove mu rugo nanariye, ubu nduzuye. Ntabwo bona peti kweri. Merci.
Kujyiga ngo uzabeho.